Ya twongeye kubasuhuza bwe mukuru cya Musimu TV show nkuko mubije tubageza aho ibyiza uko bwije no kubukeye ubu Musimu TV turi mu karere ka Kicukiro murenge wa Kagarama ahazwi nko kumuyanzi nanzu cyo kureka inzu ziri ku isoko zigurishwa miliyoni 75 inzu z'icyerekezo kazo gatura heza n'umuryango wishimye ubu tugiye guhera hanze aho murebe inzu uko ingana inzu uko ihagaze buri kimwe cyose ni inzu nziza cyane reka rero dutangire tubereke inzu uko ihagaze ni parking urabona tugiye kwinjira muri parking nkuko bisanzwe mu bimenyereye ubona twinjiye muri parking. Okay, ni inzu yubatse mu buryo bwiza, inzu iteguye neza, inzu ifite parking y'imodoka hagati y'eshatu n'imodoka ebyiri ziparitse neza. Tukaza ino nzu ikaba ifite akajaride hano ku ruhande. Ni inzu nshyashya nkuko mubireba ni inzu zirimo zirakorwa, inzu nshyashya ahagenewe jaride. Igisigaye hano ni kuhategura bagateramo jaride. Ubu aka ni akajaride bagiye kuzashyira ahangaha, aha ni muri parking. Rero bakunzi ba Musimu TV reka dutangire twinjire mu nzu murebe uko imeze ahangaha tugeze tugeze kuri veranda reka mareke mwihere ijisho iyi nzu ni inzu iteguye neza hano tugeze turi muri salon cyangwa se muri sitting room yes ni inzu mubona iteguye ku buryo bw'ubuhanga yubatswe n'umuntu wubaka inzu neza w'umuhanga kabisa nkuko mureba iyi nzu ikaba ishaka miliyoni 75 discussion ubwo mugomba kugira gute baragabanyisha mugabanyaho makeya reka dukomeze turebe uko inzu ingana twinjire uri hamwe hose mugende muhareba ni muri sare nkuko mubireba ubu hano tugeze muri dining room cyangwa se muri sare amanje ya ni muri sare amanje tugeze ubu ngo akakanya iyi nzu ni inzu iteguye neza kandi bakitswe n'ibikoresho bigezweho ubu tuvuye muri sare amanje iva muri sare amanje ujya muri kitchen yes hano ni mu gikoni ya iki ni igikoni nkuko mubireba yes kandi igikoni cyiza kandi igikoni giteguye gitunganyije neza kambareke mukomeze murebe mbazengurutse inzu yose niyo kambageze murebe uko inzu imeze ubiye winjiye hano ba winjiye muri douche yes cyangwa se bathrooms mu ndimi z'amahanga aha ni muri douche cyangwa muri bathroom yes iki nacyo twinjiyemo kikaba ari icyumba principal ya iki ni icyumba urabona iki cyumba gifite garderobe gifite everything like iyo uyinjiye ufite imyenda yawe ushobora gushyiramo hano urabona iyi ni garderobe ya iyi ni garderobe ushobora kubika ibintu mu buryo butandukanye ureba reka rero dukomeze tugende tubereke inzu uburyo iteguyemo uburyo imeze ni inzu nziza y'icyerekezo inzu ushobora kugura ntuzicuze ko wayiguze ya inzu iri ahantu heza ifite location nziza iki ni icyumba cya kabiri twahereye mu cyumba cya mbere aricyo cy'abashyitsi iki ni icya kabiri tugezemo murayibona iki ni icyumba cya kabiri tugezemo ubu tugiye kujya mu cyumba cya gatatu icyumba cya gatatu tugiye kujyamo turasoreza mu cyumba principal yes nkuko mubibona izi ni inzu ziteguye neza kuri rwa rwego ushobora gufata umwana w'umuhungu se w'umukobwa akabona icyumba umushyitsi akabona icyumba ni inzu ifite ibyumba bine dushe toilette ni eshatu yes ibyumba bine dushe toilette eshatu nkuko twinjiye muri principal ya tukaba twinjiye muri principal ni chambre principal niho twinjiye nkuko mubireba rero ubu ndi mpagaze muri chambre principal ahangane muri chambre principal nkuko mubibona iyi niyo bita master bedrooms ya master bedroom aha ni muri chambre principal ni inzu nziza nkuko murimo murabibona inzu iteguye kandi iteguranye ubuhanga ubu tuje hano kuri no garderobe ni garderobe ya chambre principal murayireba namwe iyi ni inzu udashobora kuba washyira ku isoko ngo amafaranga wayiguze uyabureho ya ntabwo bishoboka rwose ni inzu iteguye ku buryo umuntu wese ashobora kuba yayibamo iteye amabengeza aho wabika inkweto buri kimwe cyose bakunzi rero ba Musimu TV iyi nzu iherereye hano mu karere ka Kicukiro murenge wa Kagarama ahahoze hitwa ku Muyange cyangwa se ahazwi ku izina rya Muyange yes rero bakunzi ba Musimu TV iyi nzu uko yubatse ifite ibyumba bine douche toilette n'eshatu salon salamanje igikoni cyo mu nzu ikagira n'amanex ubu uhagaze hano rero ni ahantu ushobora guhagarara ukaba wabona view ifite view ireba Kanombe Kabeza Niboyi
Yes, ubu hanga tugeze hanze nkuko mureba. Ni inzu ifite ubwinyagamburiro. Inzu ifite ubwinyagamburiro, inzu ushobora kuza ugaparika imodoka neza, imwe hano indi hano, n'ahantu heza cyane hari statiki ku buryo ushobora kurangira umuntu byoroshye. Ubu hano ni ubugiye mu gikari. Mbega iyi nzu nkuko muyireba ifite ibyumba bine, dushe, tuwarete ebyiri, salo, saramanje, igikoni mu nzu, ikajya parikingi iri hagati y'imodoka ebyiri cyangwa eshatu. Yes, nizo modoka zaparikamo. Rero nababwira icyo bakunze wa Musemu TV, aka kanya kwa turi mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kagarama, ahazwi nko ku Muyange. Iyi nzu ikaba ishaka miliyoni 75. Ni igiciro ku bindi, iyo uje ukajya kuri Tiro Gashima tuguhuza na nyir'ubwite. Murakoze cyane.